basuje kandi bifurije kugubwa neza muri zigando za makuru n'ibiganiro aho tugiye kureba mu byinshi bitandukanye bikomeje kugenda bitangazwa muri zigando za makuru n'ibiganiro abarimo Colonel Hita Yesu berekeje umutwe wa Senar de FRN ni mu gihe kandi andi makuru amaze kumenyekana dore ko uwitwa Ambassador Charles Murigande wamenyekanye cyane uyu mugabo yavuze ko indani ni ubujura n'umutima w'urwango biri mu bituma abenshi bigomeka ku butegetsi ni mugihe kandi muri amakuru kubijyanye na coup d'etat yumvikanywe ikinchasa ku murwa mukuru w'igihugu cya Republika Demokratike ya Kongo nza kukubwira ko nyina w'umuhungu wagaragaye muri coup d'etat ikinchasa yihanangirije abamwibasiye bamushinja ko ari woboheje umuhungu na se Nuwitwa Colonel Hita Yesu Jean Damasceni uzwi ku mazina ya Shidandari Mashira wari intumwa ya General Hamada mu Burundi yatangaje ko yamaze kwiyunga n'umutwe wa FRD Isoko makuru iherereye Ibujumbura yamenya ko uyu musirikare Colonel Shidandari Jean Damasceni wahoze ari umuyobozi ushinzwe ibikorwa bya FRN mu Bujumbura nyuma kaza kwirukanwa na General Hamada Habimana amushinja kunyereza umusanzu imisanzu y'amanyamuryango yaje kwinjira mu wundi mutwe wa PDM washinzwe na General Major Sinayobye Birabe Morani afatanyije na Karimijabo Jean Paul wahoze ari umunyamabanga mukuru wa MLMDC ubumwe Isoko y'amakuru kandi iherereye muri aka gace yamenye ko umusirikare yajyanye n'abandi bafisi babiri barimo uwitwa kapiteni Sinzabakwira Abraham uzwi ku mazina ya Tsunami wahoze akorera mu biro by'ubutasi bya FRN hashize amezi arenga 3 umutwe wa FRD utangaje ko ibikorwa byawo bya politike n'ibya gisirikare witwa Pasteri Korimani naho urwego rwa gisirikare ruyobowe na General BGD Brigadier General Murwana Shyaka Breze wahoze muri FDLR nubwo bitarajya hanze ariko amakuru yemezwa na Captain Inosa Segautu wihaye ipeti rya General yaba nawe ngo ari mu bayobozi bw'izo ngabo gusama amakuru aracyaperezwa kubijyanye n'izi dosiye Colonel Hita Yesu Jean Damasceni ni muntu ki uyu Colonel Hita Yesu Jean Damasceni yavuka muri komine ya Gishamvu prefegitire ya Butare ubu ni mu karere ka Huye afite imyaka ikabakaba 53 akaba atuye mu mujyi wa Bujumbura hafite umugore n'abana 9 ayinjiye muri RR 1998 promotion yitwa Nzere mu mujyi wa Kinshasa hasohoka afite ipeti rya suriyetona yakomereje muri RR yaje kuba FDLR nyuma muri 2013 Colonel Damasceni yinjiye muri CNRD FRN afite ipeti rya leitona Colonel muri iki gihe akaba ari ushinzwe ubutasi mu mutwe wa FRD umirimo akorana n'ubucuruzi mu mujyi Bujumbura dire ko ariho abarizwa igihugu cy'u Burundi akaba aricyo gicumbikiye uyu mugabo mu yandi makuru kandi nakubwira nuko Ambassador Charles Murigande wakoze imirimo itandukanye mu Rwanda kuva genocide yakorerwa abatutsi gahagarikwa kugeza agiye kukiruko kizabukuru yashyize umucyo kucyatumye kugeza ubu hari abagishaka guhungabanya u Rwanda barimo nabagize uruhare mu guharanira ibohurwa ryarwo yabishuye ubwo yarari mu kiganiro na One Nation Radio yerekana ko abo bari mu byiciro bibiri abo barimo abahoze bari mu butegetsi bwa Byarimana bahamagajwe ngo baze bafatanye na FPR Inkotanyi kubaka ari ku mutima wamunzwe n'urwango no kwanga mututsi ugatuma badakora ibyo bari biyemeje Dr. Murigande Charles nk'umwe mu biyemeje kuva mu buzima bwiza akaza gufatanya na FPR Inkotanyi kubaka igihugu Ibyabaga byose yarabibonaga yagaragaje uburyo nubwo kubohora u Rwanda wari umugambi uriho ndetse ahemeranyijwe ko ku mirongo migari 8 ya politiki yagombaga kubahirizwa kugira ngo iterambere rishingiye ku bumwe ryimakazwe hari abashatse gutatira iyo gahunda nkana ariko FPR Inkotanyi ibabera ibamba
Dr. Murigande yavuze ko igihugu kimaze kubohorwa intekerezo z'umwe arizo FPR Inkotanyi yari yashyize imbere ku buryo ari nabo mu mashyaka yagize uruhare muri genocide nka MRND ariko batijanditse muri aya mabi bahamagawe ngo baze bafatanye kubaka igihugu mu iterambere rirambye. Nubwo hari abanze hari na bamwe bemeye kuza ariko mutima w'amacakubiri intekerezo zo kumva ko umututsi atahabwa ijambo zirabaganza basubira ishyanga. Dr. Murigande yerekanye ko bihishe inyuma y'iyo ndagagaciro nziza ya FPR Inkotanyi ariko mu mitima yabo bitahindutse bashaka gusenya hahandi bari bameze nk'umuswa ujya mu kintu ukagisenya ukirimo babona byamenyekanye bakagenda. Kubwe suko batabaga barasobanukiwe kuko FPR Inkotanyi yashyize umucyo kuri politike igomba kugenderwaho ndetse iremeranywa ikibazo kiba cyabaye icwe akicwende kamwe kabaye icwende katoga ati n'ingenga bitekerezo yari yarabinjiyemo ku buryo bari barananiwe kumva u Rwanda rudategekwa bitaziguye n'umuhutu bananiwe kumva ko bashobora kwicara mu nama y'abaminisitiri babonamo vice president tutsi ministri runaka w'umututsi n'ibindi bumvaga bibamereye nabi cyane. Dr. Murigande yavuze ko uwo mutwe ufunze n'umutima wamunzwe n'amacakubiri wakomeje kubahatira kuva muri leta y'ubumwe bumva ko bazajya gufatanya na leta yatsinzwe batekereza ko bazarwanya u Rwanda mu gihe gito bagasubira mu byabo bimwe bya kera. Nubwo icyo cyari gice kimwe cy'abahoze bari mu mashyaka atandukanye ndetse yashyigikiraga politiki ipfuye ya Byarimana hari n'abandi bari ku ruhande rwa FPR Inkotanyi ndetse batangije urugamba rwo kubohora igihugu bakanarusoza ariko inda nini ikabahemuza abanyarwanda babagawa mu buhungiro mu gihe 1979 bari barashinze umutwe wa politiki witwaga Rwandu Rwandese National Unity wari ufite intego yo kurwanya politike y'ivangura n'ingengabitekerezo ya genocide. Nyuma y'umwaka umwe Yoweri Kaguta Museveni agiye ku butegetsi muri Uganda ubwo ni mu 1987 yahindutse FPR Inkotanyi ishyaka ryashibutsemo umutwe w'ingabo witwaga APR ibintu Dr. Murigande nawe wari umunyamuryango wa RANU yerekana ko bitapfubiye kwizana ati RF ati RF ntabwo yaje kubw'impanuka cyangwa se FPR ntabwo yaje kubw'impanuka twavuze ko tugomba gushyiraho programu ishingiye kuri politiki yahuza abantu bose ku buryo umuntu wari we wese wumvikana natwe kuri izo ngingo umunani yaza tugahuza imbaraga tukabohora u Rwanda tugamije guzishyira mu bikorwa. Icyakora agaragaza ko bishoboka ko hari abemeraga izo ngingo umunani ariko bafite ibindi mu mitima yabo bakuye mu bice bari barimo igihugu kimaze kubohozwa batangira gutekereza ko bashyira mu bikorwa izo ntekerezo zabo n'imigambi bari bafite mu mitima yabo kuba abaherwe bumvaga ko babo ko kubohora u Rwanda byagombaga kubaha uburenganzira bwo kwigwizaho imitungo kabone niyo babaga bagomba kubona mu nzira zitemewe. Ati hari abantu bumvaga ko babohoye u Rwanda kugira ngo babe ba miliyoneri noneho batangira kwiba icyo babonye cyose bagatwara ariko bakibagirwa ko muri gahunda ya politike twavugaga ko tugomba kurwanya ruswa nibishamikiyeho bashatse uburyo bwose uburyo ibyo byose babigeraho bakabijyanisha no kuba abakomeye hahandi bashakaga kwambura abaturage amasambu yabo bakibwizaho za hegitari bakumva ko ari byo barwaniye ko hahandi bumvaga ko bafite uburenganzira buruta ubwo abandi FPR yabibaza bakarakara bakajya bakikubura nyuma yo kurakara. Ati hafi ya bose bajyanwe n'ibyo kuko FPR Inkotanyi yabitambitse muri ibyo ntawagiye avuga ko atakemeranya nayo kuko ku ngingo runaka nk'ubumwe ibi cyangwa biriya ikintu kinini cyabahagamye ni ruswa. Nuswa agaragaza ko itari yo kwigizwaho umutungo gusa ubwo ko harimo n'izindi ntekerezo mbi nk'ikimenyane gushakira bene wabo umwanya mu buryo butemewe gukora ibishoboka ngo bazamurwe mu myanya batabikwiriye kubuza uburenganzira abandi ibyo nibyo byatumye batuvamo baragenda. Dr. Murigande yerekanye ko we icyamushoboje kugera kuri ibyo yakoze ari ukuguma mu murongo w'ibyo yemera ariko Imana ikabigiramo uruhare runini. Ati kenshi
iyo ukurikije amahame y'Imana ya Firinkotanyi aba yoroshye ni ubunyamuryango gukunda abantu kwicisha bugufi umurava n'andi wizera Imana yagakwiriye kuyagenderamo iyo wayagendereyemo aya Firinkotanyi uba uyarimo ubwo yavugaga amahame y'Imana. Dukomeje kandi n'aya makuru ku bijyanye n'ibyavuzwe Kinshasa nyina w'umuhungu wagaragaye muri coup d'etat nyina wa Marcel Maranga wari kumwe na se Christian Maranga Misumari Kinshasa ubwo bageragezaga kugira ku butegetsi bwa Kisekedi Chirombo yamye abakomeje kumunengera umwana. Rigerageza ryo gukura Kisekedi ku butegetsi ryabaye muri kera rw'itariki 19 Gicurasi 2024 riyoborwa na Maranga wabaga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Bivuga ko Maranga yari amaze igihe kinini akorana n'abazamufasha gufata ubutegetsi bwa Republika Demokarasi ya Congo agasubizaho Zaire nshya kandi ngo yatoje Marcel kuva mu bwana abwe kugera ngo bazafatanye kugera kuri izo nzozi. Ubwo Christiane wabaye kapiteni mu ngabo za Republika Demokarasi ya Congo yari ku biro bya Perezida Kisekedi yagaragaye mu mashusho yambaye impuzankano y'igisirikare yari kumwe na Marcel wari wamba baye imyambaro y'umukara n'ibendera rya Amerika kugatuza. Umuvugizi w'ingabo za Republika Demokarasi ya Congo General Major Sylvain Ekenge yatangaje ko Christian Maranga yiciwe ku biro by'umukuru w'igihugu ubwo yangaga kumanika amaboko. Marcel n'abandi bagera kuri 50 batawe muri yombi. Nyina Marcel Britney Swire yatangarije ku rubuga rwa Facebook ko arambiwe abantu bari kumwoherereza amafoto y'umuhungu we cyangwa bakashyira ku mbuga nkoranyambaga nyamara we ntacyo amushinja. Uyu mbyeyi yagize ati urwango rwose mwisi bisa nabi. Uyu ni umuhungu w'umwere wakurikiraga se ndambiwe amashusho ari gushyira abahantu hose ari gushyirwa ahantu hose ndi kwerezwa na Imana izabitaho mwabantu mwe. Ambasaderi wa Amerika muri Republika Demokarasi ya Congo Rakterman yatangaje ko ibihugu byombi bizafatanya mu iperereza kuri aba bantu kandi ko Abanyamerika bagize uruhare muri iki gikorwa bazabiryozwa. Marcel ari mu bafite ubwenegihugu bwa Amerika. Uyu muhungu wa Christian Maranga kuva genocide yakorerwa Abatutsi igahagarikwa kugeza agiye ku kiruhuko cy'izabukuru yashyize umucyo ku cyatumye kugeza ubu hari abagishaka guhungabanya u Rwanda barimo n'abagize uruhare mu guharanira ibohorwa ryarwo. Yabishuye ubwo yarari mu kiganiro na One Nation Radio yerekana ko abo bari mu byiciro bibiri abo barimo abahoze bari mu butegetsi bwa Habyarimana bahamagajwe ngo baze bafatanye na FPR Inkotanyi kubaka ari ku mutima wamunzwe n'urwango no kwanga Mututsi ugatuma badakora ibyo bari biyemeje. Dr. Murigande Charles nk'umwe mu biyemeje kuva mu buzima bwiza akaza gufatanya na FPR Inkotanyi kubaka igihugu ibyabaga byose yarabibonaga yagaragaje uburyo nubwo kubohora u Rwanda wari umugambi uriho ndetse ahemeranyijwe ko ku mirongo migari 8 ya politiki yagombaga kubahirizwa kugira ngo iterambere rishingiye ku bumwe ryimakazwe. Hari abashatse gutatira iyo gahunda nkana ariko FPR Inkotanyi ibabera ibamba. Dr. Murigande yavuze ko igihugu kimaze kubohorwa intekerezo z'umwe arizo FPR Inkotanyi yari yashyize imbere ku buryo ari nabo mu mashyaka yagize uruhare muri genocide nka MRND ariko batijanditse muri aya mabi bahamagawe ngo baze bafatanye kubaka igihugu nyiterambere rirambye. Nubwo hari abanze hari na bamwe bemeye kuza ariko umutima w'amacakubiri intekerezo zo kumva ko Umututsi atahabwa ijambo zirabaganza basubira ishyanga. Dr. Murigande yerekanye ko bihishe inyuma y'iyo ndagagaciro nziza ya FPR Inkotanyi ariko mu mitima yabo bitahindutse bashaka gusenya hahandi bari bameze nk'umuswa ujya mu kintu ukagisenya ukirimo babona byamenyekanye bakagenda. Kubwe suko batabaga barasobanukiwe kuko FPR Inkotanyi yashyize umucyo kuri politike igomba kugenderwaho ndetse iremeranywa ikibazo kiba cyabaye akicwende kamwe kabaye icwende katoga ati n'ingengabitekerezo yari yarabinjiyemo ku buryo bari barananiwe kumva u Rwanda rudategekwa bitaziguye n'umuhutu bananiwe kumva ko bashobora kwicara mu nama y'abaminisitiri babonamo vice president Mututsi minisitiri runaka w'Umututsi n'ibindi bumvaga bibamereye nabi cyane
Dr. Murigande yavuze ko uwo mutwe ufunze n'umutima wamunzwe n'amacakubiri wakomeje kubahatira kuva muri leta y'ubumwe bumva ko bazajya gufatanya na leta yatsinzwe batekereza ko bazarwanya u Rwanda mu gihe gito bagasubira mu byabo bimwe bya kera. Nubwo icyo cyari gice kimwe cy'abahoze bari mu mashyaka atandukanye ndetse yashyigikiraga politiki ipfuye ya Byarimana, hari n'abandi bari ku ruhande rwa FPR Inkotanyi ndetse batangije urugamba rwo kubohora igihugu bakanarusoza, ariko inda nini ikabahemuza. Abanyarwanda babagawa mu buhungiro mu gihe 1979 bari barashinze umutwe wa politiki witwaga Garandu Rwandese National Unity, wari ufite intego yo kurwanya politike y'ivangura n'ingengabitekerezo ya genocide. Nyuma y'umwaka umwe Yoweri Kaguta Museveni agiye ku butegetsi muri Uganda, ubwo ni mu 1987 yahindutse FPR Inkotanyi, ishyaka ryashibutsemo umutwe w'ingabo witwaga APR. Ibintu Dr. Murigande nawe wari umunyamuryango wa RANU yerekana ko bitapfubye kwizana. Ati RF ati RF ntabwo yaje kubw'impanuka cyangwa se FPR ntabwo yaje kubw'impanuka, twavuze ko tugomba gushyiraho programu ishingiye kuri politike yahuza abantu bose ku buryo umuntu wari we wese wumvikana natwe kuri izo ngingo umunani yaza tugahuza imbaraga tukabohora u Rwanda tugamije kuzishyira mu bikorwa. Icyakora agaragaza ko bishoboka ko hari abemeraga izo ngingo umunani ariko bafite ibindi mu mitima yabo bakuye mu bice bari barimo. Igihugu kimaze kubohozwa batangira gutekereza ko bashyira mu bikorwa izo ntekerezo zabo, ni imigambi bari bafite mu mitima yabo kuba abaherwe. Bumvaga ko babo ko kubohora u Rwanda byagombaga kubaha uburenganzira bwo kwigwizaho imitungo kabone niyo babaga bagomba kubona mu nzira zitemewe. Ati hari abantu bumvaga ko babohoye u Rwanda kugira ngo babe ba miliyoneri, noneho batangira kwiba icyo babonye cyose bagatwara, ariko bakibagirwa ko muri gahunda ya politike twavugaga ko tugomba kurwanya ruswa n'ibishamikiyeho. Bashatse uburyo bwose uburyo ibyo byose babigeraho bakabijyanisha no kuba abakomeye, hahandi bashakaga kwambura abaturage amasambu yabo bakibwizaho za hegitari bakumva ko ari byo barwaniye, ko hahandi bumvaga ko bafite uburenganzira buruta ubwo abandi FPR yabibaza bakarakara bakajya bakikubura nyuma yo kurakara. Ati hafi ya bose bajyanwe n'ibyo kuko FPR Inkotanyi yabitambitse muri ibyo, nta wagiye avuga ko atakemeranya nayo kuko ku ngingo runaka nk'ubumwe ibi cyangwa biriya ikintu kimwe cyabahagamye ni ruswa. Nuswa agaragaza ko itari yo kwigizwaho umutungo gusa ubwo ko harimo n'izindi ntekerezo mbi nk'ikimenyane gushakira bene wabo umwanya mu buryo butemewe, gukora ibishoboka ngo bazamurwe mu myanya batabikwiriye, kubuza uburenganzira abandi. Ibyo nibyo byatumye batuvamo baragenda. Dr. Murigande yerekanye ko we icyamushoboje kugera kuri ibyo yakoze ari ukuguma mu murongo w'ibyo yemera, ariko Imana ikabigiramo uruhare runini. Ati kenshi iyo ukurikije amahame y'Imana ya FPR Inkotanyi aba yoroshye, ni ubunyamuryango, gukunda abantu, kwicisha bugufi, umurava n'andi, wizera Imana yagakuriye kuyagenderamo. Iyo wayagendereyemo aya FPR Inkotanyi uba uyarimo, ubwo yavugaga amahame y'Imana. Dukomeje kandi n'aya makuru ku bijyanye n'ibyavuzwe i Kinshasa. Nyina w'umuhungu wagaragaye muri coup d'etat, nyina wa Marcel Maranga wari kumwe na se Christian Maranga misumari Kinshasa, ubwo bageragezaga kuri ku butegetsi bwa Kisekedi Chirombo, yiyamye abakomeje kumunengera umwana. Irigerageza ryo gukura Kisekedi ku butegetsi ryabaye muri kera rwo itariki 19 Gicurasi 2024 riyoborwa na Maranga wabaga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Bivuga ko Maranga yari amaze igihe kinini akorana n'abazamufasha gufata ubutegetsi bwa Republika Demokarasi ya Kongo, agasubizaho Zaire nshya, kandi ngo yatoje Marcel kuva mu bwana abwe kugira ngo bazafatanye kugera kuri izo nzozi. Ubwo Christiane wabaye kapiteni mu ngabo za Republika Demokarasi ya Kongo yari ku biro bya Perezida Kisekedi, yagaragaye mu mashusho yambaye impuzankano y'igisirikare yari kumwe na Marcel wari wambaye
imyambaro y'umukara n'ibendera rya Amerika kugatuza. Umuvugizi w'ingabo za Republika Demokarasi ya Kongo General Major Sylvain Ekenge yatangaje ko Christian Maranga yiciwe ku biro by'umukuru w'igihugu ubwo yangaga kumanika amaboko. Marcel n'abandi bagera kuri 50 batawe muri yombi. Nyina Marcel Britney Swire yatangarije ku rubuga rwa Facebook ko arambiwe abantu bari kumwoherereza amafoto y'umuhungu we cyangwa bakashyira ku mbuga nkoranyambaga, nyamara we ntacyo amushinja. Uyu mubyeyi yagize ati urwango rwose mwisi bisa nabi, uyu ni umuhungu w'umwere wakurikiraga se ndambiwe amashusho ari gushyira abahantu hose, ari gushyirwa ahantu hose, ndi kwerezwa na Imana izabitaho mwaba izabiteho mwabantu mwe. Ambasaderi wa Amerika muri Republika ya Demokarasi ya Kongo Rakitermani yatangaje ko ibihugu byombi bizafatanya mu iperereza kuri aba bantu kandi ko Abanyamerika bagize uruhare muri iki gikorwa bazabiryozwa. Marcel ari mu bafite ubwenegihugu ubwa Amerika, uyu muhungu wa Christian Maranga nk'uko byagaragaye.